wa mikwege ari ikintu mfana na mikwege mikwege ari umuja wanjye yarankoreraga yambeshire ngo mwibiye amoko ariko ninjye wayajyanye nitwa Ravi nanjye nitwa Nikita nanjye nitwa Mujyo hanyuma nurangiza gukora amasuku witegure ubwire ngo amafaranga utahe I said David's queen, I didn't say a girl's queen. Which means I'm not your queen, I'm David's queen. So, so is that David arahari cyane agahinda? Ngo igikapu agiye guhahiramo kiri hehe. Hari kuri muravuga ibyo by'ukutazi busheto ariko sara kumana kunoza iryoshye. Wowe wajyaho kapfa kuyagarura. Wowe mumama muragerageza umuntu namwe. Kariste. Nese kuki wanyoreje ubise ko umunsi babaziye ni hararugo. Nibirayi bawuke. Uziba ikintu bya bimeze. Byari bya bitukura. Byari biryoshye. Yego data we. Bakeka ko ari bisasi gusa siko mbibona kuko sinjye waremewe ndababara kuko nanjye